Ndaguherereza umwana wawe. Ibyo birabaye, telefone yarasonnye, abapolisi babyivanzemo, bica bari baje gutwara amafaranga kandi Evidence isn't a strong night. Kubera ko nta bimenyetso tuba dufite nyine bibashinja, buri gihe baracika. Sasa uyu mupolisi nawe arambiwe kubona abagizi ba nabi bahora bacika, ariyo mpamvu bakomeza bagashimuta abana. Abonye umuntu ushobora kubica. Buri mupolisi wenda we ntabwo yakwica umuntu, baba bavuga ati: "Amategeko ari bumuhane." Ariko umupolisi abonye ururara rushobora kumufasha rw'urusaza rwa yari yuzuye, bajya bohereza amafaranga, hagomba kugenda miliyoni. Uyu ariko, uyu wibye amafaranga, aravuga ati: "Njye ni ukuri icyo nakoze niyibiye ayo mafaranga, igice cya miliyoni nasanzemo." Muzehe biramutungura gusanga we ngo bashimute, bishimutishe, bapanga n'aba rushimusi ngo bashimute umwana we. Ibaza umugabo kubera ubukene uvuga ati: "Reka bashimute umwana wanjye." Wumve. Insurance Anamika के नाम थी। Kubera ko umwana wanyu yari ari muri assurance, yari afite ubwishingizi. Company ने पूरे पैसे दिए। Kampani y'ubwishingizi। आधे अपने अकाउंट में डाल दिए। Shasa umugabo bavuga ati: "Narakennye." Nka kwa kundi wumva umuntu ngo yarakennye, kugira ubyumve neza, agatwika inzu ye kuko inzu ye irimo ubwishingizi kugira ngo bamwubakire indi irenzeho. Sasa umugabo nawe yabonye amaze gukena, muri kubura amafaranga, kubera umwana we yari ari mu bwishingizi, aravuga ati: "Umwana wanjye ni umushimute, assurance ziyishyura ayo mafaranga, bazishyura muzamuho kimwe cya kabiri." Agabane na ba rushimusi. Ibintu bigenze nabi, umwana wabipfiramo. Ariko urumva, umwana wacu bakamushimuta, assurance ikishyura amafaranga nyine, tukabona amafaranga. Urumva se kandi koko umubyeyi wese yabyumva. Ubu se umubyeyi yambwiye ati: "Roke bubitse umwana wanjye iminsi 2, assurance yishyure miliyoni y'idolari, tuyagabane, uwo mwana sinaba mubitse?" Ni ukuri njyewe muzambwire iyo deal tuyikine, ndakwinginze, mbabarira. Ni ubwo buryo nari nabipanzemo, ni uko byaje kugenda. Se umva ikintu umugore yahise abwira wa musirikare wacu: "Muzehe, muzehe, waransezeranije, isezerano wansezeranije risohoze." Muzehe yamusezeranije ko azica abantu bose bagize uruhare mu ishimutwa ry'umwana wabo n'ipfa ry'umwana. Sasa umugore ati: "Muzehe, si wambwiye ko abantu nikasha?" Anamika जिंदा। Anamika ni muzima. Uvuze ngo iki? Umugore biramucanga. Dore urugo rw'ukuntu rusigaye rusa, rwuzuye ibintu by'ibibabi. Niko kuri, Anamika ni muzima. देखो, बाकी बातें कर। Nta gihe mfite cyo kuvugana nawe। तुम जल्दी से ड्रग्स पहुंचो, मैं सारी बातें। Ngwino duhurire kuvuze nyine kubera umufungo। यही क्या? Igisirikare se cyaduhaye iki gihe twakirwaniriye njye nawe? उन आदमी लोग को Nishe abantu जिससे हमारा कोई वास्ता नहीं था। ntafite icyo mpfa nabo, tudafite aho duhuriye। तो ठीक था। Kubera itegeko ngo igisirikare batubwiye ngo niturasa abo bantu, nkagenda nkabarasa, nta n'ikintu mpfa nabo। वो सब।